Ese uyenze kuko uramutse uyenze kamba ubu nabyifata mu nti. Hahiye koko. Ko mbona uri kuyenga. Ugize ngo. Wose ushizemo. Ugize ngo. Ndatwite. Oya, ntabwo nakwita njyewe. Ntabwo bishoboka. Uzi ni ngaho warinjije muri iri zamu. Ugize ngo. Ese dogita ibisubizo ubonye bimeze gute? Njyewe mbonye ibisubizo warakize. Ariko nkanjye Dr. Masterove ntabwo ashobora kukugira inama yo gukomeza gukora swap. Aho kugira ngo ukore swap, afazari kabisa warekera aho ngaho kuko yega ibiceri urabinzanira, uri musinzanira ibiceri ariko ntabwo nakugira inama yo gukomeza. Kuko hari igihe umura wazanyerera. Bintwaye iki? Urabona gahunda yo kumurika ruguru. What? Jesus is Lord. Ubu koko nkaramuka mwite. Reka mpamagare Mapanzi. Wenda we yangira inama irenze iyanjye. Halo? Yes, Chundimu, pardon. Mama? Uri he mani? Wabaye iki se? Umva ndi kugushaka gerageza niba uhari uboneke. Wabaye iki? Mani mbabarira igitego cyinjiye mu izamu ndi kugushaka ngwino ungire inama. Ngo? Hahiye koko. Yewe. Ubu ugiye kwiyamamaza ugiye kuba depite ariko hoyo. Humura umva umamagaye ndi kumwe na Kizigenza ahubwo reka ngukupe. Reka ngukupe tuza ndaje ngukorere umuti we. Ujye umenya ubwenge kuba mu mujyi si ukubara amazu. Nta kibazo nyine utebuke mu kanya. Sawa. Tushahisi master. Imeze bite? Nkuboneye job. Ako kanya. Twumvikane iki kipepe gifite ibiceri. Aha. Urashyiraho komisiyo yanjye. Nta kibazo kabisa. Ahubwo reka nsimbuke muteni. Ndabona kari. Ntabwo asanzwe babikora. Oya ni ubwa mbere. Urumva ntabwo abazi ibiciro. Ngiye na giteri mitoma uracyakira. Amaveni zanjye. Nta kibazo kabisa amafaranga ntaribi. Ariko jya ubagira n'inama. Mbagira izihe nama? Izo nigiriye mbabarira. Izo nigiriye nzazikora zo kugira. Tugerageze ubagire inama. Kuko biriya bintu ni bibi cyane. Igihe ugeze igihe cyo gushaka umugabo, ugiye kubyara birakugora. Hari igihe utabona yifata uko. Ubu urabona turi abakobwa bazashaka abagabo. Kubera iki? Ese iwanyu ko bababyaye? Itonda. Iwanyu ko bababyaye. Reka ngende mana hari igihe aba afite ibiceri yahita abipfusha. Ujya kumubwira nyawe. Papa uraje. Ese ko mama we wahangutse wabaye iki? Ayiwe Mapanzi we kampani. Hahiye koko. Ibi ni ibiki se biri muri iki gikombe n'inzoga? Mapanzi ntabwo ari inzoga. Usanga n'uburozi wowe. Mbese ko wagiye muri kumana uri muzima warasaze umuntu muzima nyara mu kirahure. Mani na nyaye mbona ndi kwipima. Ugize ngo. Ngo? Nari iyo mubwese ngo igitego cyinje mu izamu uba wumva iki? Nese teste ziri he? Rega Mapanzi ko bicurika. Kamani wowe genda ubidage. Gufata umunyu usuka ugashyira mu mwari nabyo. Ugize ngo. Yes we. Mapanzi ko ndi umusirimu aho kantu kacitse neza. Ngiye sha. Wasa ako hakubwo bufindo bwawe bukura he Chundimu? Njye urabona natinyuka kujya kugura teste. Wabiki? None se uzi neza ko ibyo wakoze bikora? Icyo mubwiye ndabizi. What? Ubigenza ute? Ni ukunyaramo hariya ugashyiramo umunyu. Noneho wayenze wose washizemo Mapanzi ndatwite. Ubwo nyine uyu uyenze uba utwite. Nyine. Ako mana ntugire ikibazo. Uzi ko ahubwo wajya ngo urerekwa. Umva umamagaye ndi kumwe na Kizigenza we. Kizigenza se? Use nicyo utumva uri umwana. Ndetse n'ejo bundi cyararangiye naswapishije. Bantu urabona turi mu bihe byo kumurika alubumu. Ntabwo byashoboka mwana. Kamfunga ubwo hano. Ugize ngo. Turimo ntabwo ari ibyo kumurika alubumu nanjye nabone naswapishije. Mapa njye ntungiriye inama kuko sinshobora guswapisha. Ugize ngo. Mapa uragira ngo nzamere nkawe umaze gukuramo inda ya 15. Mapa uzi ko witwa mama nyakwigendera muri uno mujyi? Mama nyakwigendera n'inda ni Mapanzi, mama nyakwigendera n'inda ni Mapanzi. Kubyara umwana n'umwe ntacyo byagutwara. Urabona ngiye Mapanzi igenda imara icyo kumurika alubumu. Barakubeshye we, nayimurikira he? None se nubikora rimwe urahita uba mama wa nyakwigendera. Mani reba na telefone narayigurishije ariko umva nkora swap. Ariko ntabwo mbaye mama. mama nyakwigendera, noneho kandi ngo uri mama wa nyakwigendera. Reka mukwe mapa, nubwo ntazi umugabo wanteye inda ntabwo njye nayikura. Noneho nawe ntawuzi. Naryamanye na benshi ariko nayo nakuramo. None se ubwo mwana nuwavuga uzamwitirira nde? Aza utegereje ko azavuga ukareba isura? Cyane rwose. Ubu uzamwita nde? Nta mazina ndabona pe, ahubwo ngira inama y'izina namwita. Reka nkubwire, niba wanze swap izina ryo kuribona n'aka kanya ndanava ndikubwiye, uwo mwana uzamwita Zabyigamiyemo. Ako mapa ubwirya n'izina. None se sibyo? None se niba utazi se ubwo wasanga zose zarikoranyije zigakora umwana. None se uzigomba kumwita nde? Zabyigamiyemo. Nakura akamenya amateka ye, wenda we yazabyirinda. Iryo zina ryamubera. Namwita Zabyigamiyemo? Nyine none wamwitiriye. Ubwo bakajya bandika mu mazabyi. Ehe, ako mwana uzi kwiga nyine wumva bazahita barihina. Zabyigamiyemo bazahita baguhamagara mama Zabyi, nawe bamwite Zabyi. Wowe uzaba uzi ibyo ari byo ariko nta wundi ubizi. Iryo zina sinaryita umwana wanjye. None ukeneye iyihe nama? Nanjye ubwanjye mba nayigiriye ngo ndayikugira. Iyo niyigiriye nayikubwiye. Ntazagira ibyo unsukaho. Please, ndabitekerezaho. Iryo zina sinaryita umwana wanjye. Kuko mama ndwara agapuridanze banzeka. Nishano nishano. Ubu si iyi nkuru urayumva azabyifata mute wakabyara. Reka ngiye bahindire bajye bavuga rwose ngo narasaze, naho ubundi iyi nkuru ije kuri ugu musozi irababaje. Ese nibyo cyangwa ndarota? Yeba habawe n'ijana n'ijana, ndabumvisha ndakumvisha, ndaje ngewe hindi ndababwiza. Hahiye koko. Rurera Didiba komeza wiyamamaze urebe ko bazagutora. Hahiye koko. Mbe uko mubonye mugaceceka. Ugize ngo Yesu we. Uyu mukobwa ntabwo urafite mu mutwe wafungutse. Umva mwihorere mani zarasoze. So ndihinde ubundi utarasara wakoraga iki? Nasasiraga abasazi b'indera bose aho bava bakagera. Jesus is Lord.